mu byukuri iki cyorezo nta muntu bavuga ngo aragikontrola niwe ugifiteho imbaraga imyanzuro igenda ihinduka ariko ikiza uko nabivuze nuko n'abaturage ubwabo tugeze ku rwego ngira ngo nabo ngo dusike tubona imibare tukibwira igikurikiyeho ntabwo imibare tuyihimba ni imibare ishingiye ku bushakashatsi bwo bwakozwe abarwayi baba bahari minisitiri w'ubuzima basobanura nababwira ati ubu bitaro iyo urebye abantu barimo bari 20 bakaza mu kaba 80 bakabaho kaba 100 bakaba 120 aba ari abarwayi barembye ubwo ntituvuze babandi twapimye tukabasangana icyorezo ariko batarembye bari mu ngo iwabo iyo mibare izamuka gutyo tubona ko kugira ngo turinde abanyarwanda twese twirinda ari byo duhindura ariko icyiza kirimo ntawavuga ngo nibishyashya bigenda n'uko imibare yabaye ariko icyiza kirimo nk'uko navuze n'uko ubu n'abaturage ubwabo babyise barati ko ibintu byakomeye ntabwo umwanzuro mwarimu ufite dukwiye kwihindura ntabwo uzi ibi byemezo bikwiye guhinduka kugira ngo turebe ko twarinda abacu mu by'ukuri icyo gikorwa turimo ni ukurinda abanyarwanda ingamba zikaba zafashwe kugira ngo hirindwe ko ubwandu bwagumya kwiyongera cyane kuko ibipimo dufite mu nzego z'ubuvuzi ni uko uretse kwiyongera kw'abarwayi umuntu asanga ugereranije n'uko byari bimeze mu kwezi kwa gatanu no mu kwezi kwa gatandatu ikigaragara ni uko ubwandu bwikubye nk'inshuro nk'enye hari gikomeje kugaragara nyakubahwa prime minister y'abantu bafite imyumvire itari myiza imyumvire mike usanga abantu batinya polisi batinya abayobozi batinya inzego z'umutekano aho kugira ngo batinye iki cyorezo hari igihe abantu bumva ari uko babonye ku bintu byakomeye rero niwo mwanya wo kubwira abanyarwanda ko ibintu turimo bikomeye ya covid twirindaga wa munsi wa mbere twaga turirinda ituruka mu mahanga twongera tuyirinda mu mujyi wa kigali twongera tuyirinda iri mu bantu bakeya ariko uyu munsi dukurikije ibipimo duhabwa n'inzego z'ubuzima covid iri mu gihugu hose ni ukuvuga ngo ntabwo bireba abanyakigali ntabwo bireba abanyamujyi